Ziri kunsakuriza. Papa, nabara. Wose ndi uzo wikaraka. Nabuzaga iyo ngegera ngo nereke iri kunsakuriza. Eric, bite byawe kuri muransakuriza? Vipi za maniga bundi muri kumwe? Bongeye gusubira mu rusimbi, jya kunzana umupira mu nzu nambara. Amabaza. Ni sawa. Sawa. Bite byanyuze? Sawa. Amakuru yanyuze? Ni meza, ayawe? Ni fresh. Urapeta uko rugira urusaku se? Eric asa nawe muri kwita igipeti. Si igipeti se? Rwata. Ahubwo se mwaje gukora iki hano? Vana ugende. Ngo iki? Ese bo, urusaku ndi kumva aha ngaha ni urw'iki? Ngo ni Eric wongeye gusubira mu biyobyabwenge. Ngo iki? Se ko nta kahehe noneho? Gakoboka amazuru. Madam, Wese unzi. we mukore ibyabazanye ako ku mugore wanjye. Uvuze ngo iki? Navuga ngo nyine nawe mumushaka. Ngo? Nagutanga da.